ngiye kubasuhuza nge turi kuvugana amazina ni Nsabimana Bernard kabanzwe ku izina rya teacher ndabashimiye cyane ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe abadukurikiye kuri chano yacu uyu munsi rero nishimiye ko tuza cyangwa Imana yabishatse ko tuza kwigira ku ijambo riboneka mu Baheburayo bice 11 umurongo nuwa 8 aratubwira ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yara agiye kuragwa nuko agenda atazi yajya kwizera ni nako kwatumye aba umusuhuke mu gihugu yasezeranyijwe akaba nk'umushyitsi muri icyo akabana no mu mahema na Isaka na Yakobo abaragwa abaraganywe nawe ibyasezeranyijwe haleluya mbere na mbere ndabanza tuvuge kwizera icyo ari cyo uyu mugabo yagize kwizera ariko kwizera niki kwizera kugabanyijemo ibice bitatu igice cya mbere kigaragara mu kwizera nukunyurwa icya kabiri hakaba ibyiringiro icya gatatu akaba gutegereza ibi bice byose ubikusanyize bikora icyo bita kwizera kwizera rero turatangirira ko byiringiro wiringira umuntu kuko utezeho imbaraga ariko iyo wizera Imana uyiringira Imana kuko uyizeho ubushobozi haleluya ubushobozi ubuziho Imana ni ubushobozi bushobora kuba bwagukura mu kibazo runaka cyangwa bwagushoborera icyo udashoboye abafite ibyiringiro ntago biringira bitari Imana kuko abandi bajyaga biringira bitari Imana ariko uwiteka umwami Imana akabakoza isoni ariko iyo ufite kwizera kwa nyako ubasha kwiringira Imana kuko niyiri hejuru ya byose uya Aburahamu Imana itubwira yumviye uwiteka kuko yayiringiraga yiringiraga Imana ubwo yari mu bigirwamana muri Uriya Bakarudaya ni muri Iraq ahaboneka Babiloni cyangwa Nebukadinezara aho yari yarashinze akahubaka uyu mugabo yari ariyo akorera se witwa Gatera uyu tera yabazaga ibigirwamana ariko uwiteka umwami Imana ntiyashima ko Aburahamu akomya kuba muri ibyo bigirwamana amubwira ijwi ryumvikana no mbwati Aburahamu we va mu gihugu cya Sotera ujye mu gihugu nzakwereka uyu mugabo rero yagize kwizera ndetse agira ibyiringiro kuko mbere yizeraga bitari Imana ariko yumvishije Imana ivuga kuko ibyo bigirwamana byaranyagirwaga ntago byiyanuraga ibyo bigirwamana byararebaga ariko bitabona kuko ibyo bigirwamana byarabifite umunwa ariko bitavuga ariko Aburahamu aza gukebuka yumva ijwi ry'Imana ya nyayo yavugaga iyo ngi arayumvira haleluya bakundwa bene data uko kwizera rero mvuga ni ukwizera kwahimbwe na Aburahamu niwe sekuru wabizera niwe sogokuru wabizera uko kwizera yagize yiringiye Imana ifite amaboko Imana twe twiringira ni Imana ifite amaboko si Imana iseba mu rugamba si Imana itsindwa wa ku rugamba si Imana itsindwa mu kigeragezo iyi ni Imana isobora byose abiringiye Imana isobora byose aho ngaho barakomera cyane ndetse n'indirimba n'indirimba bivuga ngo abiringiye abantu barabahemukiye haleluya ariko abiringira Uwiteka nibazagira ikiza bakena na kimwe ndono muri ibi bice rero mvuze mu kwiringira Imana hari ukunyurwa ukanyurwa na duki Imana yaguhaye ukanyurwa n'ukuri Imana yakugize njya mbona abantu bihindura uko batari abo ngabo ntago baba banyurwa iyo unyurwa unyurwa n'uko Imana yakuremye iyo unyurwa unyurwa n'uko Imana yaguhaye aho yagushize iyo unyurwa unyurwa n'igikundira Imana yagushizeho umudayimoni wo kutanyurwa uwo ni mubi cyane ni utuma ishyari ribaho ni utuma intambara zibaho ni utuma amatika baho iyo utanyurwa burya uburi umwe na Satani kuko Satani ntabwo anyurwa Satani yashakaga icyubahiro cy'Imana
kandi ari Satani. Ariko bene data bakundwa bene data mujye munyurwa. Imana iravuga ngo izakenyuruza abantu nirangize dukenyeze. Haleluya. Ukambara umwenda wawe umukanyurwa. Ukambara rugabire ya ukanyurwa. Haleluya. Ibyo byose bijya bituzanira ibyiza burya reka nkubwire. Hanyuma ugategereza mvuze ku gice cyo gutegereza. Utegereza Imana mwavuganye. Hari ijambo rivuga ngo cyakora ko gutinda byatinda ariko ubitegereze na ubitegereze wihanganye kuko gusohora ko bizasohora ibyo Imana yavuganye n'abantu bose bizasohora ibyo Imana yavuganye nawe bizasohora njye mbona abantu bati byiringiro haleluya bakagenda we bakirukiraho bitari nyamara bo ngabo bakirinda ibindi byose ariko bakananirwa gutegereza harimo umuntu ukomeye cyane iyo utegereje gutegereza bizana kunesha haleluya Iyo utegereje urihangana. Iyo utegereje, iyo wihanganye uranesha kandi unesha uhabwa ibyasezeranyijwe. Haleluya. Nigeze mbona umugabo umwe yaduhaye ubuhamya n'umukozi w'Imana. Ariko icyo gereka ngubwire kuko yari afite kunyurwa gutegereza n'ibyiringiro. Yize Imana ari mu mwuka abone umugabo akazajya mugerageza umunsi umwe akaza agakora bya bindi bajya bita ngo pipi cyangwa akituma ku muryango wiwe. Buri munsi akajya ahora azakituma ku muryango wiwe umunsi umwe abyutse asanga nago yitumye ku muryango wiwe bakundwa bene data haleluya uwo munsi ajya kumusura amubukubisa amaso umugabo ararira aravuga kana ni we waza kunsura koko n'ibintu najyaga ngukorera aramubwira ati rero kuko wari waramenyereje haleluya wari waramenyereje kunyitumira ku muryango nabuze amabyi yawe none niyo mpamvu nagize ngo nago wariye none ndakugemuriye kugira ngo wongere uzunye bya bindi wamenyereje uwo mugabo ako kanya itakizwa kuko yavuze ati uno muntu wategereje igihe kingana gutya taramemukira yarangiza akangirira neza iyo rero utegereje bitsinda abanzi bawe kandi bigatuma neza ubikururira icyo iteka tubwira aratubwira ngo tubagaruze ubugwa neza haleluya tubagaruze neza y'Imana bayikoranireho haleluya umusore utegereje abona Imana umukobwa utegereje abona Imana inkumi itegereje ibona Imana nawe nutegereje uzabona Imana ikisha bagenzi bo muri uru rugendo nuko witeka umwami Imana kubwira gutegereza akakubwira gasozi ugomba gutegerereza haleluya warangiza ukagira icyo ugacika intege niba kubwiye ngo tegerereza muri uyu murwa haleluya ukajya gutegerereza mu byaro reka nkubwize ukuri nutegerereza mu byaro uzagira umugisha mu bijumba uzagira umugisha mu myumbati ariko nutegerereza mu mugi haleluya uzagira umugisha mu mamodoka uzagira umugisha mu biteye imbere ariko haleluya singwigisha kugira ngo uzafate iby'iterambere ahubwo ndagira ngo uzategerereze mu murwa we a uzagira umugisha mu bugingo haleluya kuko amamodoka twayagira tugapfa amafaranga twayagira akadushiraho ariko dufite isezerano ry'ubugingo haleluya iryo ngiryo rirahagije nakunda uzarigeraho rero izera imana musore izera imana mukobwa izera imana mukecuru ugira kwihangana nawe rubyiruko gira kunyurwa mu papa gira kunyurwa ba mu rugo ugize kunyurwa Imana idufashe cyane. Haleluya. Imana idufashe reka tusoze dusenga. Mana nziza mani ikomeye. Nongeye kugushima kuri Imana y'ukuri. Witeka ijambo tuvuze ni ijambo rivuga kwizera. Ndetse turebye bikubiye mu kwizera. Dufashe kugira ngo abarikurikiranye data badafite kwizera buzuzemo kwizera. Birashoboka kuba bavuze amagambo mabi ariko kubwo kwizera bafite koko kwizera kurarema. Witeka mwami Imana kubaremera umugisha ndetse abazumvira ijambo n'abaryumvishije bahumurwe naryo ndetse bafashwe naryo kandi witeka bakizwa barusheho kwiyongera kandi ibyo byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen